uko basenga data bukwe ni pasteri muri ADPR bamwita Muputu Samuel ayobora mu itoro rya Kirabyo aho ngaho Rusizi barasenga mu gusenga Imana izana urutonde rw'abasore batanu wa mbere inyuzamwe umuronko wa kabiri inyuzamwe umuronko wa gatatu inyuzamwe umuronko wa kane inyuzamwe umuronko bageze kuwa gatanu ahantu handitse sinda yiheba Theobald haza ho akavi batari bambona n'umunsu bahamagana umukobwa bati umusore witwa gutya umuntu witwa gutya uramuzi bati ndamuzi baramubwira ngo uwo niwe dushaka kuzamutuzanira hano mu rugo tukamureba ndumwe mu basore muri uyu mujyi wa Kigali bakoreye Imana cyangwa se bakorera Imana ariko bakoze ubukwe hejuru y'ibiceri 300 hari ku itariki 26 mfite ubukwe ku itariki 28 nibwo nagombaga kujya mu murenge cyangwa se mu rukiko gusezerana ariko kugeza kuri iyo tariki mu masaha 8 nari ndaho nta nkweto mfite yo kwambara nari ndaho nta pantaro mfite yo kwambara nari ndaho nta kote mfite ryo kwambara nari ndaho nta ntebe mfite zo muri saro nari ndaho nta nzu mfite nzarongoreramo bese ibintu byose muzi bikenerwa n'impeta niyo igurwa amafaranga make ariko nta niyo nari mfite uwo munsi reka twongere tubasuze kandi tubifurize ibihe byiza aho muri hose ni Vision TV rero mukomeje gukurikirana tubashimire ko mugenda mukunda ibiganiro byacu mukabitwereka mukanoduhereza ibitekerezo buriya turi mu bantu bakunda ibitekerezo by'abadukurikira kugira ngo tugende turushaho gukora ibintu byiza ariko nanone tugende ku bitekerezo byiza by'abadukurikira rero murazi neza ko tugenda dutembera hirya no hino tukagera ku bantu batandukanye kugira ngo tugende tuzana inkuru zitandukanye kandi zikomeza kubaka imitima ndetse na sosiyete yacu reka tugushimire rero wo dukurikira hano hose uri waba uri mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda abanyarwanda bari muri diaspora zitandukanye ndetse tunashimire inshuti zacu z'abarundi zidukurikira zikanaduhereza ibitekerezo rero kugira ngo amakuru yacu atazajya gucika ujye wibuka gukanda subscribe ujye hirya no kukanuka akazogera kugira ngo ujye uhita ubona notification nitwa Ismail Kayishema rero umuntu turi kumwe muri kumubona no mugabo mwiza ukeye tujye kuba turimo tuganira afite byinshi muri we tujye agiye kuba adusangiza kugira ngo dukomeze twubake societe yacu reka muhereze ikaze atwibwire tunakomeze yego murakoze Ismail kudusura mukatuganiriza tukabasha kugira ibyo dusangiza abantu badutega amatwi cyangwa bakurikirana iki kinyamakuru cyacu kandi cyanyu n'ubundi mbere na mbere ndabanza gushimira Imana ibashije gushyiraho iyi nzira kugira ngo ibashe kuduhuza kuko ni kenshi twagiye tubyifuza ariko rimwe na rimwe bikagenda binanirana bitewe n'impamvu zigiye zitandukanye ariko Imana ishimwe yashyizeho inzira uyu munsi tukaba tubashije kubonana by'umwihariko rero amazina yanjye nitwa Sindayiheba Theobare ndumugabo birumvikana ndumugabo ufite umugore tukagirana abana babiri umukobwa n'umuhungu kavukire yanjye mvuka mu karere ka Rusizi mu murenge wa Nkanka ubuntuye cyangwa se mbambarizwa mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo murenge wa Ndera ahantu bita mu kagari ka Bwiza aho ngaho niho nshumbitse n'umuryango wanjye ndashimira Imana ko mubashije kungiraho Imana ibahe umugisha amen ndo mu Kristo wo mu itoro rya ADPR paruwasi ni Rusororo mudugudu nuwa Bwiza aho ngaho nyine aho ntuye niho nteranira ndashimira Imana aho ingejeje uyu munsi nabonaga bitakunda ariko kubera imbaraga z'Imana ndashimira Imana aho Imana ingejeje yego wafuse ko rero uvuka mu Rusizi kugira ugere Kigali byose amateka kugira ngere Kigali ni amateka maremare ariko nyirizina
navuye mu karere ka Rusizi njyanywe no gusaba akazi mu ba verificateur ba mituweli mu karere ka Gakenke, ngiye kudepoza nyine kugira ngo nsaba akazi. Hanyuma ubwo ndagira ngo mbabwire uburyo nisanze i Kigali n'uburyo nahagumye mu magambo makeya tudatinze, ndagenda ndadepoza. Amakuru twafashe nayo uko twadepoje turi abantu 800, hanyuma preselection idufata turi abantu 565, umva niho twari twemerewe gukora ikizamini cy'akazi. Hanyuma mu gihe ntegereje ko nkora ikizamini mba ncumbitse ahantu mu minsi mike yabirumvikana, hanyuma igihe cyo gukora ikizamini kigeze turagenda turakora nyine, ngira n'amahirwe ndanatsinda ikizamini cya ECRI niteguye akazi mu Ruhengeri. Ubwo haciyemo iminsi mike ya nyine twitegura akazi, bibaye ngombwa ko akazi tutakajyamo bitewe n'impamvu zitandukanye ko leta bahise batubwira nyine yuko iyo myanya yavuye ku isoko bitewe n'impamvu nyine birumvikana. Ubwo nari mvuye i Rusizi ndi umudekarara mu bantu bashinzwe ku korana n'abacuruzi ibintu byerekeranye no kubabarurira imisoro, mpamagaye i Rusizi ngo nsubire mu kazi. Barambwira bati icyumweru n'ice kirarangiye ntabwo byakunda, akazi twagashyizemo undi muntu. Hanyuma birumvikana nyine ko ntari mfite gahunda yo guhita nsubirayo, nuko ubwo nguma i Kigali gutyo nkomeza kugerageza gushakisha. Ariko nza kuza gukurikirana njya gusenga mu butayu ahantu bita kwa Masasu 12 muri iyo minsi. Aho ngaho nibwo Imana yakoresheje umuhanuzi ndi muri ubwo butayu menya impamvu yatumye kakazi nkabura cyangwa se ntakajyaho ko ari mu bushake bw'Imana. Imana ikoresha umuhanuzi irambwira ngo ntabwo uzasubira icyangugu, ahubwo fata Bibiliya n'igitabo cy'indirimbo uvuga ubutumwa muri uyu mujyi wa Kigali ndetse n'ahandi. Byarangoye kubera ko urumvantu narindi nari nshumbitse usibye ipantaro imwe cyangwa ebyiri nari nazamuye mu gikapu nk'umuntu wari uvuye mu rugo ngiye kudepoza. Byarangoye ubuzima butangira kunshanga icyo gihe, ariko komeza gushyigikira amagambo Imana yambwiye. Rimwe na rimwe nkajya ngerageza gukora ibishoboka byose ngo ndebe ko ubuzima bwarushaho kwendereya cyangwa se gutera imbere, ariko Imana igakomeza kumbwira ngo ibyo ugerageza byose gukora no kudepoza ushaka akazi nushaka ubyihorere, hanyuma ukurikirane gahunda y'umurimo w'Imana. Ufate Bibiliya n'igitabo cy'indirimbo ubwire abantu ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo babashe guhindukira bave mu byaha. Mbese kuva muri uwo mwaka wa 2013 kugeza uyu mwaka wa 2020 ndacyari mu murimo w'Imana. Nubwo nagiye mpura n'ingorane n'intambara cyane muri uwo muhamagaro Imana yampamagaye, ariko kuva icyo gihe 2013 kugeza uyu munsi ndacyari mu murimo w'Imana. Nagiye nkora ibishoboka byose ngo ndebe ko nabikwepa cyangwa se nabica ku ruhande cyangwa se nshobora kubikora, ariko wenda akagira n'ibindi bintu bindi nagerageza gukora, ariko Imana ikambwira ngo ntago byakunda, ntago byakunda. Ndabyibuka mu mwaka wa 2014 2015 nagerageje gusaba akazi mu kigo cy'amashuri ahantu mu karere ka Rwamagana mu murenge wa Muyumbu, ikigo bita Groupe Scolaire do Muyumbu. Aho ngaho bampa gusimbura umwarimu wari uri mwaho ngaho njya kwigishamo economics na entrepreneurship, ariko Imana ikajya intuma w'abahanuzi bakansanga mu ishuri bakambwira ngo ayo mafaranga uri gukorera ntabwo uzayahembwa, Imana irashaka ko ukora umurimo w'Imana. Ukwezi kwa mbere kurangira ntari nahembwa, kwa kabiri kurarangira njya kureba witwa Mugabo Alexandre niwe wari director icyo gihe, ndamubwira ntise kubona ubuzima mbayemo, inzu ndimo ndayikodesha
nubwo atari menshi bitewe n'ahantu narindi ariko no kuyabona cyari kibazo ariko mugabo Alexandre arambwira ngo ntusaba amafaranga y'ukwezi kwa kabiri kuko nayo kwambira Tarias aba Imana ikajya intumaho aho mu ishuri ndi kwigisha ikambwira ngo ayo mafaranga uri guhembwa uri gukorera ntago uzigera uyahembwa ahubwo biragusaba ko ujya mu murimo w'Imana byarangoye kubwera impamvu y'ubuzima nari ndi mu icyo gihe urumva ndakodesha ndakenera kurya imyambaro n'ibindi n'umuntu wize birumvikana bakwiriye kugenda ari simati asa neza no kwitwararika ariko Imana ikomeza kumbwira ngo ibintu byose ugerageza gukora ntago biri bukunde intuma habahanuzi hashize amezi nka 3 deretera arampamagara arambwira ngo arudufaranga dukiya twabonetse wakora ibishoboka byose ukabutwifashishije hanyuma utufaranga baratumpa nyine ngerageza kwifashisha urumva mu mezi ngahe nari inkoze ntabona amafaranga birananira ariko bigeze nko mu mezi nka 5 umuntu nasimburaga araza deretera arambwira ati rero aho kugira ngo wicare n'ubundi kora ibishoboka byose hariya muri primary harimo umwanya wo kwigisha mu gihe utegereje amafaranga wigishije hariya wakora ibishoboka ukaba wokipyemo hariya n'ubundi kugira ngo urebe ko ubuzima bwakomeza kwiyongera njyamo muri primary njya kwigisha icyo bita science cyangwa science mu rurindo rurimi nyine cyangwa se ibintu byerekeranye muri primary ni ibintu bita science mu yandi magambo hanyuma nigishweze kwa mbere n'ubundi kwa kabiri amafaranga atari yaza kwa gatatu ndavuga nti ntago nzabishobora birakwiriye ko ngomba gushinga ubundi buryo bundi bwo kubonamo amafaranga kugira ngo mboshe bashe kwiteza imbere birangira nshinze ishuri bita coaching n'uburyo umuntu yigisha ariko nyuma y'amasomo amasomo yarangiye ariko Imana igakomeza kuntumaho ikambwira ngo ibyo bintu urimo ntago ariho Imana igushaka Imana iragushaka mu murimo w'Imana ubwo nakoze iki byabaye ngombwa ko muri ya coaching nkomeza kugenda nkwepa nyine ibyo byerekeranye n'umurimo w'Imana ariko nza gutangazwa nuko mu bana barenga 70 nari mfite mu ishuri bo muri primary buri mwana agomba kujya nyishyura amafaranga 500 ariko nza kuza kwemezwa neza ko ndi mu bintu Imana itanshakamo kuko mu mpera z'ukwezi kurangiye nta nabana batanu banyishyuraga abana batanu banyishyuraga nibwo naje gushyira ubwenge ku gihe ndavuga ntako byasa kose ndi mu bintu koko Imana idashaka ndaho ngaho muri ubwo buzima hari umuhungu twiganye muri commerce comptabilité mbabarire nani bagiye kubivuga ko nizi ibintu byerekeranye ni cunga mutungo mu kigo cya groupe scolaire y'igihundwe aho ngaho irusizi umuntu twiganye bamwita Charité yari umukozi wa banke bita Goshen hano Kimironko abantu bahazi ni banke y'abadventiste hanyuma arampamagara arambwira ngo zana dossier yawe tuguhesha akazi cyangwa se tuguha akazi hano mu mujyi ubwo nabaga ku muyumbu ndatega ndagenda njya gushaka akazi dossier nyirumva nzitwaye ariko cyaje kumbera ikimenyetso gikomeye ko ndi mu bintu Imana idashaka cyaje no gutuma ubuzima bwanjye n'imibereho yanjye mbyegurira Imana cyangwa se mbyegurira mu murimo w'Imana hagarika kongera kugira ibindi bintu bindi kereka Imana yongeye kumbwira ngo noneho ndakwemereye wagira ibindi bintu bindi wakora nuko nateze imodoka nyine ngiye gusaba akazi na dosiye zinyemerera gusaba akazi ngeze ku gishushu cyangwa se aho dukunze kwita kwa rando kwa steri nari ndimo irahagarara mugenzi avamo hanyuma ageze mu muryango asohoka abisikana n'undi mukecuru wundi winjiraga muri kwa steri ariko yinjira aza ndeba ahantu ndi ahantu nicaye nta kintu na kimwe mbajije muri kwa steri ankubita inkebyiri mu mutwe arambwira ngo Imana ikuntumyeho ariko abimbwira
atanyoroheye rwose ankubita inshyi cyane mu mutwe numva bimereye nabi muri kwasiteri ndamubaza ngo kunkubita urankubitira iki arambwira ngo Imana irambwiye ngo ninze ngo ukubite kuko ibyo urimo ntabwo ari by'Imana igushaka irambwiye ngo ugiye gusaba akazi muri banke ariko aka kazi ugiye gusaba iminsi 30 nishira bazagushyira muri ngereza kuko ugiye mu kazi Imana idashaka ntabwo ako kazi ugiye gukora ariko Imana ishaka nari ndi muri kwasiteri ndamubwira nti none nkore iki arambwira ngo Imana irambwiye ngo subirayo ugende ukore umurimo w'Imana cyangwa se ugume muri ibi ugende uje gusaba akazi bagufunge nibamara gufunga ubuzima bwawe bwose uzabwiriza muri ngereza hanyuma unaririmbe mu mangereza byarangoye ariko mbwira Imana mu mutima ndayibwira ngo icyo ushaka ko nkora noneho ndakemeye navuye kwa Rando n'amaguru ndazangira 12 nsubira gusenga muri bwa butayu bwa hariya kwa Masasu Imana irambwira ngo aho niho nshaka kuba byanteye guhimba indirimbo kuva uwo munsi byanteye guhimba indirimbo ivuga ngo umuhamagaro umbayemo nk'umuriro ugurumanira mu magufwa yanjye gerageza ibyo kwiyumanganya ariko bikanga bikananira kubera umuhamagaro gitero cya kabiri kavuga ngo nagerageje ibyo gucuruza nk'abandi nagujije n'amafaranga muri banke microfinance ariko kubera umuhamagaro Imana ikambwira ngo ntago ariko ngushaka ndashimira Imana yo kabyara y'amahoro ku ubu tuvugana ndi cyangwa se ubuzima bwanjye bubayeho uko Imana ishaka rero umuntu waguhamagaye ugiye kudeposa wamubwiye gute kugira ngo yumve kuko wasubiye ntabwo yavuze ko ari ubujiji cyangwa se indi mpamvu indi yaguteye gusubirayo mahirwe nagize Charité wari umpamagaye yarasanzwe nzi aziko kuko gukorera Imana na mbere nkiri umunyeshuri natangiye secondaire mu mwaka wa 2006 ndangiza 2011 kuva icyo gihe nari ndi mu murimo w'Imana n'ubundi yaranzi rero sibye ko uwo munsi yantegereje ntambone ariko maze gushyira ubwenge ku gihe ku mugoroba ntashyigeze mu rugo naramuhamagaye mubwira ibyambayeho ndi mu nzira ariko aravuga ngo nta kundi byagenda niba ari Imana koko bwizare ubundi buryo bundi bwo kubigenza ariko ndashimira Imana ko Imana itagiye kugira byanze bikunze ishyiraho inzira kubyumva rero ntibyamugoye cyane ko nawe yarasanzwe asenga kandi abantu dusenga buryo Imana ivuze abantu barabimenya kandi tukubaha n'ikimana ivuze ntago byamugoye rero kubyakira yaravuze ati nta kundi cyakora amakuru nyaheruka icyo gihe yerekeranye n'ibyo byo gusaba akazi yego none nta kazi ufite rero watubwiye ko ari ufite umugore waje gukora ubukwe byo si bitangaza by'Imana ubukwe bwo ni ubundi buhamya bukomeye kuko ntabwo wabyiyumvisha mugani usibye kuba umuntu ari mu murimo w'Imana gusa kandi akaba akorana n'Imana ariko ibyerekeranye n'ubukwe bwo ni ubundi buhamya burebure ntavuga nona ngo bikunde cyakora umuntu yagerageza kuvuga mu nshamake urumva 2014 ninjira muri 2015 ubukwe bwo nabukoze 2016 16 mu kwezi kwa 12 itariki 28 nibwo nakoze ubukwe ariko minyura mu nzira ndende cyakora z'Imana zigoranye ariko Imana yivuze ikavuga ngo iki kigomba kuba kandi ndagikorera umuntu wanjye ndagikorera umukozi wanjye byanze bikunze biraba kuko ndi umwe mu basore muri uyu mujyi wa Kigali bakoreye Imana cyangwa se bakorera Imana ariko bakoze ubukwe
hejuru y'ibiceri 300. Bivuze ngo ku biceri 300 nari mfite 200,300. Imana inkorera ubukwe kugeza magingo aya ntari namenya agaciro kabwo. Ntari namenya agaciro kabwo kuko ntago byarandenze kuko ndabyibuka nkimara kuva mu bukwe hari indirimbo nakoze ivuga ngo byaraturenze ibyo dukorera ntituzi kubigenza tubona ubikora twisanga twambaye ntituzi kubigenza tubona turya buri munsi ntituzi kubigenza twaherutse turi nzahare nta myambaro nta byo kurya naho kuba ntituzi kubigenza mana tubona ubikora. Indirimbo nayikoze nshingiye ku mirimo nari mbonye Imana inkoreye mu bukwe. Natangiye umushinga w'ubukwe mfite ibiceri 300 mu mufuka, numva bitazakunda. Hari naho nageze ndebye koko nsanga ntibiri bukunde, kuko nageze ku itariki 26 ndabyibuka nari mfite ivugabutumwa kuri ADEPERI i Nyagasambu mu cyumba cyaho bita Inyakagunga, mbwiriza ijambo rivuga ngo Imana igiye kuguhuza n'umuntu uhubutse. Cyanditswe kiri mu gitabo cya mbere cya Samweli, cyangwa se igitabo cya mbere cyanditswe na Samweli 12:34. Dawidi aha Sawuli ubuhamya amubwira ngo iyi ntare n'idubu byazaga mu mukumbi bigashaka gukura umwana w'intama mu mukumbi. Dawidi aravuga ngo narahubukaga nkayicakira nkayasamura nkayikura umwana w'intama, cyangwa se nkayikura nkayambura intama mu kanwa. Iryo jambo nyimara kuribwiriza umuhungu umwe wari waje muri urwo rusengero uwo munsi yarahagurutse arambwira ngo nubwo tubwirije gutyo, arambwira ngo Imana igiye gukorera muri iryo jambo uvuze. Haraba n'Imana igiye guteza umutima wo kugukorera ibintu wabonaga ko bidashoboka. Hari ku itariki 26 mfite ubukwe ku itariki 28 nibwo nagombaga kujya mu murenge cyangwa se mu rukiko gusezerana, ariko kugeza kuri iyo tariki mu masaha 8 nari ndaho nta nkweto mfite yo kwambara, nari ndaho nta pantaro mfite yo kwambara, nari ndaho nta kote mfite ryo kwambara, nari ndaho nta ntebe mfite zo muri saro, nari ndaho nta nzu mfite nzarongoreramo. Mbese ibintu byose muzi bikenerwa n'impeta niyo igurwa amafaranga make, ariko nta niyo nari mfite uwo munsi. Ndabyibuka narahavuye arambwira ngo hari umugabo witwa Farawo ushaka kwica ubukwe bwawe. Umugabo witwa Farawo murabyibuka yarashingiye kuri kiriya cyanditswe kiri mu gitabo cyo kuva, igitabo cya kabiri cya Mose cyitwa Kuva. Umugabo witwa Farawo washatse guheza cyangwa wahejeje ubwoko bw'Imana mu buretwa. Arambwira ngo uwo Farawo wahejeje itoro ry'Imana mu butayu akarikoresha uburetwa arashaka kukwicira ubukwe. Navuyeyo nsubije amaso inyuma kuko nibuka ko nta n'ikintu na kimwe mfite, kandi kwa gatandatu nzajya mu murenge Ikamembe ndi Kigali, urumva nta n'ibyangombwa byose bikenerwa nta na kimwe mfite. Biranyobera naraje natahaga ku muyumbu icyo gihe, ariko mbere yuko ntaha ku muyumbu ndabyibuka nabanje kujya mu butayu bw'ahantu bita ku Munyembe. Ku Mwembe ni ugeze Kabuga, ati hagati ya Kabuga na Masaka turagera ku bitaro by'Abashinwa hafi aho ngaho. Nkigera mu butayu ku muhanda naciye inkoni 3 ndavuga ngo Farawo ushaka kunyicira ubukwe ndagukubita kuva ku maguru kugeza ku mutwe. Mfata inkoni 3, inkoni ya mbere ndakubita nzenguruka ubutayu, inkoni ya kabiri ndakubita, inkoni ya gatatu. Inkoni zose zimaze gushira ubwo abantu bari bari mu butayu barahagaze barandeba baravuga bati noneho muhamagaro yasaze. Muhamagaro niko abantu bakunze kunyita bitewe ni ya ndirimbo nababwiye yitwa Muhamagaro.
nkoni zirangiye nurira igiti kiri mwaho ngaho cya greveria njya mu gashori shori hejuru senga isengesho rikomeye nyeganyeza igiti ndavuga ngo mana uko umuyaguza ukanyeganyeza iki giti niko nyeganyeje imitima y'abantu bose banze ndasenga igiti ndakinyeganyeza abantu bose barahagarara muri ubwo butayu ndimo ndi gusenga numva munsi y'igiti hari umukecuru urimo avuga indimi zera ndavuga nti uko byasa kose imana iraje muririmbye arerimbye ngo nkunda kumva makuru y'umurwa ndavuga nti reka numva ikimana ivuze ubwo mvuye nyagasamba imbwira ngo burapfuye wenda data agiye kumbwira ko bukoze mukecuru umva avuze indimi nduruka gakya nicara ku ishami rya mbere ry'icyo giti umva umukecuru arambwiye ngo imana irambwiye ngo ikubereye so nanone kandi irambwiye ngo iragushyigikiye ndabyibuka hari abaye nko masaa 11 n'igice muri ubwo butayu ndamanuka ndavuga nti ubw'imana mbwiye ngo iranshyigikiye kandi imbere ya data isengesho rya nyuma nasenze ngeze aho hasi munsi y'icyo giti naravuze ngo mana ibikenerwa byose nimburi data ugiye kubikora ndabyakiriye ndataha muri ubwo butayu buracya hanubwo natashye mu rugo nagiye mu cyumba cyantu bita muri siribatiro ikabuga ku mama bita Muhorakeye Marie Rose bakunze kumwita mama Gisele andebye nkubisa amaso arambwira ngo muhungu wanjye wiriwe he ko nagushatse nkakubura ntabwo wari wagiye kwihisha ndabwa nti nagiye gusenga inyagasambu mvuye njya mu butayu arambaza ngo nta kintu imana yavuze ndamubwira ngo imana yambwiye ko iri kumwe nanjye hari habaye bwari bukeye bwaho mu gitondo ariko wa gatanu hanyuma arambwira ngo imana yambwiye ngo urashaka gutoroka kandi koko birumvikana urumva hari habaye kuwa gatanu ngomba gusezerana cyangwa kuwa gatandatu bukeye bwaho kandi nta mafaranga nta tiki nta myenda yo kwambara nta banyambarira ndaho gutyo gusa Imana ni igitangaza. Mama Gisele yahise ahamagara umuntu twasenganaga mwaho ngaho bamwita Papa Rena aramubwira ngo uyu muhungu ahantu hose ajya ugomba kugendana nawe. Niriwe muri icyo cyumba nta gusenga nijwi rirahagarara ntihajya n'umuntu mpamagara uwo munsi. Negeze mbwira abantu babwira ngo Imana iyicecetse ariko ibiri mu kazi biri gukora. Nubwo nta muntu yegeza mpamagara ngo ambwire ngo hari ikintu Imana ivuze. Nubwo nta nijwi ryegeze rinsanga ngo rimbwire ngo ngiye gukora iki. Usibye mu butayu uwo munsi ikintu Imana yari yambwiye ngo ndiso kandi ndagushyigikiye. Ndatuza bibaye nko mu masaa 8 Mama Gisele arampamagara yari yagiye arampamagara arambwira ngo urihe ndamubwira nti ndi mu rugo nari nkicaranye nari nkiri kumwe na wa mugabo bampaye kundinda kuko baravugaga bati uyu muntu bitewe n'uburyo areba n'ibibazo afite dushobora gushiduka yagiye muri aya masaa 8 nibwo umuhungu umwe yampamagaye arambwira ngo ese ejo ubukwe burahari naramubwiye nti umukobwa wanjye uramuzi muhamagara umubaze nimba buhari cyangwa nimba ari ntabwo kuko numvaga nta gisubizo mfite kuvuga ngo yego cyangwa hoya numvaga byandambiye Mama Gisele akimpamagara mubwiye ahantu ndi byabaye ngombwa ko ambwira ngo ndaje araza aransanga mu rugo Kimironko hari umumama uhatuye bamwita Fifi hari uruhande rwa Vizio sinari muzi namuherutse kera tumusengeraho muri siribatiro agiye kujya kwivuza hanze arwaye kanseri ariko Imana ivugana natwe muri icyo cyumba iratubwira ngo iramukishije hanyuma aza kumenya amakuru ko mfite ubukwe ayabwiwe na wa mumama Mama Gisele nababwiye aramuhamagara aramubwira ati muze mu ndebe ngo turagenda tuhageze yitegereje ukuntu meze n'ukuntu ndeba aravuga ngo ariko ufite ikihe kibazo Mama Gisele aramubwira ngo ikibazo dufite mu gitondo tugomba kuba twageze cyangwa kandi kugeza magingo aya nta myenda dufite umuhungu kumubona nuko mbese ni nta mu yandi magambo nta myenda nta nkweto nta nzu nta ntebe nta gitanda nta matera nta mashuka nta kuvureri na supaneti yari yarashaje naryamaga mu icyo gihe
ariko ndashimira imana beze byarandenze sinzo ko nabikora fifi yinjiye mu nzu amaze kwinjira mu nzu ngira ngo nibirya by'abakire nyine umuntu amusura akamubwira ikibazo hanyuma kicicekera ariko yinjiye mu nzu asohoka afite ikintu bita amafaranga ntago nzi umubare wayo kugeza amagingo ya sinda yamenya ariko nziko nabonye azana amafaranga ayashyira kuri ka kameza karya kaba gafite uturahure none kubera ibibazo nari mfite najya ndebera ku kirahure nareba hejuru nkagira ngo no hasi ariyo kandi kubera ibibazo nari mfite nkagira ngo biri buze kuza guhita birangira ariko ndashimira imana nubundi tukiraho ayo mafaranga amaze kuyaduha niyo yabaye urufunguzo niwe imana yakoresheje muri uwo mugoroba hari abaye nk'umasa 10 niwe imana yakoresheje muri uwo mugoroba aba urufunguzo rw'ibibazo byose nari mfite kuri uwo mugoroba tukiraho witwa mama Fisto yari umudiyakoni kibagabaga ariko imana yamuhaye umugisha yagiye muri Amerika kuko imana dukorera n'imana ibasha gukura umuntu mu cyiciro kimwe kamushyira mu kindi yagiye muri Amerika abarahamagaye mama Gisele n'ubundi ati harya Theobari ubukwe bwe ntago burejo mama Gisele ati niko bimeze none ubu tuvugana muri he aravuga ati turi Kimironko mutege vuba vuba muze mu ndebe musange mu rugo turagenda twageze banshyira mu modoka bamaze kunshyira mu modoka turagenda tujya mu mugi umugi tugezeyo baravuga bati rero uyu muhungu ntabwo turi bumutware kuko dushobora kureba nabo kabana mugonga bansiga mu modoka kubera ukuntu narebaga n'ibibazo numvaga mfite baravuga bati ntabwo turi bumujyane bansiga mu modoka pickup basiga bayikinze nsigara mwaho ngaho baragenda bajya kugura ibyo bagura bajya ibintu byose barashopinga nkiraho nko mu masaha 12 n'igice ngiye kubona bona bakarani baje bikoreye ndabaza ngo ibi ni ibiki birimo barambwira ngo ni imyenda yo kwambara batahubwo ibishoboka byose bikore hanyuma nurangiza uduhereza urutonde rw'abantu ushaka ko bajya cyangugo Imana irahambaye nakoze ibishoboka byose ndabwira nti kanaka nuzuza kwa steri imwe y'abantu bari turi bumanuka ni cyangugo hari habaye nko hafi saa moya barabahamagara bati duhurira ha hanyuma mpamagara mu pasteur wo mu itorero bita Redeemed Christian Church Nyabugogo bakoreraga muri Focus House icyo gihe abantu twese duhurira muri iyo etage hejuru kuri urwo rusengero turara dusenga Imana hanyuma uwo mama Fisto yishyura kwa steri abantu bose turi bujyane arabishyurira dufata kwa steri duhaguruka nko masaa 7 ndashimira Imana yabikoze nkabona ndambaye nkabona tubonye imodoka turi bugendemo tugezeyo Imana idutegurira ahantu turi bushyikire baduha ibyo kurya badutekera inyama turarya baradukarangira baduha ibyayi turanywa n'amafanta mbere yuko duhaguruka tujya mu rukiko byari bigoye ariko mbona Imana irabikoze hagombaga gucamo icyumweru kimwe hanyuma kugira ngo mariage religieuse ibashe kuba kukurumba iyo yari dote ikaba no mu rukiko nubundi ibyo birangiye ndaza ngeze Kigali urumva umugeni we yaragumye icyangugu hanyuma agomba kuzaza bamuzanye nyine kugira ngo dukore mariage religieuse ariko nubundi nubwo ibyo byiciro bivuyemo ariko nubundi inzu ntiraboneka igitanda ntikiraboneka ibintu byose namwe murabyumva bikenerwa ariko nkomeza kureba ku Mana kugeza amagingo aya n'uyu munsi ndashimira Imana ndabyibuka bibaye nko mu masaa 11 hafi n'igice bamaze kunshingira cyangwa se maze gushingirwa kuri ADPR Kabuga Ville ndimo ntekereza ahantu ndi bujyana umugeni ndimo ntekereza intebe ndi bubwicareho ndimo ntekereza igitanda ndi buryameho cyari kibazo hari umumama umwe w'umurundi umurundi kazi yitwa mama Nema Imana
imuhiruko ridashira kuko yaratashye mu minsi ishize twaramushyinguye ariko dufite ibyiringiro ko imirimo yakoze imuherekeje yaraje ansanga mu modoka aho narindi ubwo iby'imodoka sinabibabwira n'ukuntu zabonetse nibirebire arambwira ngo mukozi w'Imana ntugira ikibazo ibibazo byose wari ufite Imana yabikemuye ntago nzi ukuntu byagenze mu makuru make ya mfite intebe mfite mu rugo iwanjye zavuye mu Bugesera rya jambo nabwirije rivuga ngo Imana iguhuze n'umuntu uhubutse umupastor umwe mu itorero bita Minivamu bita John nari naregeze mbwirizamo urumva bari baramenye ko mfite ubukwe yarahamagaye telefoni barayita banyine kuko ntayo nari mfite nayo bari bayinyatse hanyuma aravuga ngo ese ubukwe bwe burakomeje cyangwa ntibukomeje ubwo ndavuga ku munsi wo gushyingirwa ku munsi wo gushyingirwa turi mu rusengero bati ubukwe bwabaye hari ikibazo gihari se nabafasha barambwira bati ubu ntanzi hari nta gitanda nta ntebe ibintu byose arambwira ngo basi mu bushobozi mwohereze umuntu aze afata intebe hani wanjye biragoye ariko bahise bafata imodoka uwitwa Eliya dusengana hango aho muri Silibatiro niwe wafashe imodoka aragenda ajya kuzireba ni diva nziza zihagaze we ambwira yambwiye ko yaziguze 800 ni igitangaza gikomeye intebe ziraza zizana n'amasutabure zizana n'ameza baziparika kwa mama Gisele kuko ntanzu zagombaga kujyamo yari hari amakuru mfite kugeza magingo aya ntabwo njye ubwanjye namenya n'umuntu wishyuye inzu cyakora byaje kurangira inzu barayishyura biza kurangira ibitanda barabigura biza kurangira ariko mu kubigura wa mama Fisto nababwiye yaje kumenya ko icyo kibazo gihari hanyuma ahamagara wa mama Gisele muramukazi we hanyuma ngo baragenda bajya mu mujyi hiryo baragenda bagura igitanda cyiza baragenda bagura matera nziza baragenda bagura mbese ibintu byiza bigezweho by'abasirimu bapakira muri pickup barahamagara bati se inzu irahagana hehe hanyuma baragenda baberekana inzu iherereye ubwo bari banayishyuye gahunda zirarangira niko rero kunyongorera barambwira ngo ibibazo byose wari ufite byose Imana yabikoze kugeza magingo aya Imana inkorera ubukwe bw'igitangaza amamodoka hari ntayo nakodesheje amafaranga ahari nta dene Imana ihimbazwe kubwo ibyo ni byinshi n'ibirebire ariko byanteye guhimba indi nibivuga ngo byaraturenze ntituzi uko Imana ibikora tubona Imana ibikora ntabwo rero kugeza magingo aya nzi ukuntu Imana yabikoze gusa ni kimwe mu bisubizo Imana yampaye binyereka ko Imana iri kumwe nanjye byaraturenze ibyo dukorera ntituzi uko ubigenza tubona ubikora byaraturenze ibyo dukorera ntituzi uko ubigenza mana tubona ubikora twaherutse turi inzahare nta myambaro nta byo kurya ntaho kuba nta sura twagiraga twari insuzugurwa ntituzi uko wabigenje ugenda utuzamura none tumeze sawa turambaye turarya dufite aho kuba ntituzi uko ubigenza mana tubona ubikora byaraturenze dushingiye ku byo dukorera dufite icyizere cy'ejo hazaza
rero twumvishuri n'umuhanzi tusa nk'abasatira ku musozo kuri ubu ngufi ufite indirimbo zingahe zikoze ufite audio na video indirimbo mfite zo izo nanditse indirimbo nyinshi zirenga 200 ariko mu byerekeranye n'ubushobozi bwo kuba nazikora ndavuga mu mashusho ndetse no mu majwi ntabwo bigenda binkundira kuko izo mfite zikoze mu byerekeranye n'amajwi cyangwa n'amaho ni indirimbo 9 indirimbo 9 zikoze mu majwi hanyuma mu byerekeranye no mu mashusho byo nta nimwe nari nakora izo nabashije gukora mu majwi harimo indirimbo ivuga ngo ntiwigirire nabi natwe turahari ureke tugumane ku ikarayi data komeza dukarange nubwo wumva bishyushye ntabwo urashya byo kwarurwa wemera ubikibaho abantu bakwigireho gume mu mwanya wawe ukurikira umwarimu wawe utanga ikizamini nani ugikosora gitero cya kabiri kavuga ngo umwana ukubiswe na se na nyina uramenye ntukamutabare iyo arangije kumuhana aramubwira ngo ucecekere mwana wanjye ubundi nagiraga ngo menye ubwenge defuri kavuga ngo menye neza ko ubushyuhe bw'igihaza butajya bwotsa imbehe kandi iyo umuntu yize imyaka myinshi ahabwa n'impamya bumenyi yo mu rwego rwo hejuru ihangano ukomeze wige itanga ikizamini nani ugikosora hanyuma ya kabiri kavuga ngo kuremba cyane siko gupfa muntu w'Imana reka nkubwire kuremba cyane siko gupfa muntu w'Imana reka nkubwire mugenzi wanjye burya gutinda kw'Imana siko gusiba kwayo kandi kugenda buhoro siko gukererwa humura dore Yesu arakwibutse ehe dore kandi aguciriye inzira hari ndi ivuga ngo indi ya gatatu ivuga ngo komeza umpishe mana mure mu kinyita cy'umwenda wawe no mu mababa yawe satana tandasa ndetse na rubanda rutanyuza mwijisho komeza umpishe mana we yego rero ntekereza ko indirimbo zose ntabwo waziririmba tuzirangize ubu ngubu umuntu aguhaye akazi ntabwo wakemera mbo akazi ndamutse nkabonye ngereranyije n'ibyo Imana ikoze hanyuma naho Imana ingejeje ntabwo akazi nakanga ariko numva nakomeza gusenga nta kazi nabona kankura mu muhamagaro numva nagakora ariko ngakorera n'Imana mu yandi magambo ubu hari abasore barimo badukurikira badafite ubushobozi badafite nuko bameze nk'uko warumeze ushobora kubagira inama yo kuba bahita ko biyangaje mu bukwe bakabukora bo njyewe ntago nabagira inama ngo nibabwiyangajemo babukore ariko ikiriho cy'ingenzi gifite imbaraga mu bushobozi bwose umuntu afite mu mashuri yose umuntu afite mu mibereho yose umuntu abayemo usabwe kubaha Imana no kuyikorera kuko nubwo ibyo biceri 300 nari mfite ari byo Imana yankoreye ubukwe ari byo bihari nibyo navuga kuko natangiye umushinga w'ubukwe ari byo mfite nabibabwiye ariko ibyo nabishobojwe nuko Imana yari yavuganye nanjye nabishobojwe nuko nari ndi mu murongo Imana ishaka nabishobojwe nuko nari umukozi w'Imana nakoreraga Imana kandi ntayiryarya ibyishatse ko nkora akaba ari byo nkora ikiriho rero nuko nabwira urubyiruko runyumva nabwira ingeri zose z'abantu ko tugomba kuba mu kimanisha niba Imana ikubwiye ngo kora iki nanjye nzakora iki ntiwite ku bushobozi ufite ntiwite ku cyuri cyo ahubwo
umenye ngo aho ndi niho Imana ishaka cyangwa se icyo nkora ni Imana ishaka ko nkora. Numva igisubizo cyabicyo naho kubwira umuntu ngo nubwo ntacyo ufite ariko kora ubukwe ntago ari byo. Ahubwo no kumenya ngo ese iyi nzira ngiye kunyuramo ni Imana ishaka ko nshamo. Ibi ndimo nkora ni by'Imana ishaka ko nkora. Kuko ku Mana birashoboka. Imana ishobora ishobora kubukora ntacyo ufite, ishobora no kubukora hari icyo ufite. Ibintu byose birashoboka ariko icy'ingenzi nuko tuba mu kintu Imana ishaka. Yego. Rero hari uwakwibaza ikibazo kimwe, umugore wawe icyo gihe yarazi ubukene ufite arakwemera? Umugore wanjye icyo gihe yari abizi kuko birumvikana yari umunyeshuri yiga muri kaminuza mu Ruhengeri mu wa kabiri icyo gihe imwe yigaga yiga ibintu byerekeranye no gutunganya ibiribwa ariko biciye mu nganda, nibyo bita mu ndimi z'amahanga ngo ni food science. Food science yari abizi kuko ni ikintu gikomeye, wenda ubuhanya bwo ni burebure, n'Imana ubwayo yari yarabwiye kwa data bukwe ko ari njye mukwe wabo. Nubwo batari banzi ariko ndabyibuka mu makuru umudamu wanjye yampaye muri ibyo bihe nari ndimo, yarambwiye ati ndagukunda ariko hari umusore waje mu rugo, amaze kuza mu rugo atanga amafaranga arababwira ngo ninza tuzabyumvikanaho, ati none mu rugo barimo barampamagara ngo ninze ibi n'ibi, ati kandi twaganiraga bisanzwe ntago numvaga ko ibyo ngibyo harimo iyo gahunda yuko dushobora kuzabana nawe. Hanyuma umukobwa asubiza iwabo arababwira ngo ntabwo uwo muhungu nzabana nawe, hari undi muntu wundi tubana dukundana kandi uyu niwe numva mutima wanjye wishimira nshaka ko tuzabana. Byabaye ngombwa ko basenga data bukwe ni pasiteri muri ADPR bamwita Muputu Samuel ayobora mu itorero rya Kirabyo aho ngaho i Rusizi. Barasenga, mu gusenga Imana izana urutonde rw'abasore batanu, wa mbere inyuzamwe umuronko, wa kabiri inyuzamwe umuronko, wa gatatu inyuzamwe umuronko, wa kane inyuzamwe umuronko, bageze ku wa gatanu ahantu handitse sindayiheba Theobari hazaho akavi. Batari bambona n'umunsi umwe bahamagara umukobwa bati umusore witwa gutya, umuntu witwa gutyo uramuzi? Bati ndamuzi. Barambwira ngo uwo niwe dushaka kuzamutuzanira hano mu rugo tukamureba. Imana ni igitangaza. Imana ni igitangaza. Ariko ndashimira Imana. Ndashimira Imana ko Imana buryo ifite uburyo igende, kuko iyo mudamu wanjye yitwa Murebwa Yire Winifrede, iyo ataza kuza kuba yaraza ayo makuru hanyuma ngo binashingireho nibyo bihicyo gihe narindimo no kwa data buko ngo Imana iba yarashinze igiti, ntago byari gukunda. Ntago byari gukunda kuko amakuru yo yarahari. Mfite indirimbo ivuga ngo iyaba amagambo abyibushya abantu batuvuze baba ari ibibonge. Icyo gihe abantu barimo bavuga amagambo menshi muri icyo gihe, ariko ndashimira Imana ko amagambo atajya atera inkovu. Ndashimira Imana ko nta muntu amagambo baramvuze byane no guhimba iyo ndirimbo ngo iyaba byibushya abantu batuvuze tuba twarongereye imiryango kubera kubyibuha, yaba yabyibushyaga. Ariko ndashimira Imana ko ayo bavuze yabonye zero, ntacyo yafashe haba mu rugo kwa data bukwe, haba mu itorero nsengamo rya ADPR, haba mu bantu tuziranye mu twagendanaga. Bati yabaye ikigoryi, yanze akazi, yanze gukora, reba ukuntu asa, umuntu wize uvuga indimi zingahe. Ariko ndashimira Imana ko nubwo ayo makuru yari ahari ariko nta kintu yigeze ahindura. Murakoze mwazaduhereza na madamu tukaganira mukaduhereza ubuhamya muri kumwe bw'ukuntu urwo rutonde iwanyu iwabo barusomye. Urumva nawe yabibwiwe no mu rugo ariko nabo barabizi, nawe arabizi rwose kumubaha ntago ari ikintu kigoranye, arahari kugira ngo tuvuge iby'Imana yakoze. Ubwo rero igihe cyose mwamukenerera ni tugirwa ubuntu n'Imana twongera guhura mu gihe kitarambiranye tuzaba turi kumwe nawe. Theobari, turagushimiye kandi Imana yamwishuri yagukoresheje kandi ikagukorera n'imirimo n'ibitangaza. Ukomeze uyiringire, uyinambe, izakomeza kukugirira neza kandi yasaguha umugisha. Murakoze. Kuyiringira byo no kuyizera no kuyikorera
twabigize mu rugo iwanjye cyangwa se mu muryango wanjye twabigize ubuzima nubwo tugenda duhura n'ingorane tukagenda duhura n'intambara urumva ari njye ndaho gutyo ntegereje cy'Imana yakora rimwe na rimwe urumva ari umugore kuva yarangiza kwiga nta kazi yegeze abona ari nanjye ubwo urumva n'ubwo buzima no kurya bari manu y'Imana niyo ndirimbo kugira ngo umuntu abe yasha kuyikora nuko Imana iba yakoze nko ku mutima w'umuntu akavuga ngo ibyo 50,000 ndabiguhaye genda ukora indirimbo cyangwa se nkagira nk'iyo ndirimba gutyo live akavuga ati yinge nemeye kuyikora jya muri studio ugenda uyiririmbe muri ubwo buryo ariko ubuzima bwose mbayemo nubwo nabamo n'umuryango n'abana twiyemeje gukorera Imana ubwo rero muri makeya ndabashimiye nanjye ndabashimiye umwanya mufashe ndabashimiye nshimira n'Imana iduhuje ariko mu magambo makeya hari icyifuzo tuba dukomeje kwereka Imana tubwira Imana ngo mana bibaye byiza wakomeza ukaduteza intambwe nubwo nta gahunda ufite yo kudusubiza inyuma dushingiye ku byo wakoze ibyo wenda kudukorera ni byiza ariko waduteza intambwe mu bundi buryo natwe izo ndirimbo zikaba zabasha kugera ku mashusho umfite indirimbo nziza kandi zidakoze urumva indirimbo 2020 nkaba nkoze mu indirimbo 9 gusa kandi nazo n'abantu bagenda bavuga bati ndayikunze injira muri studio ndayikunze injira muri studio ariko dufite ibyiringiro ku Imana izakomeza gukora imirimo n'ibitangaza yabayo mashusho tukabasha kuyakora izabizo ndirimbo tukabasha kuzikora nyine mu buryo busobanutse kandi bugezweho kuko nizo ngizo twagiye harizo twagiye dukorera abantu haciriritse ku buryo umuntu anahitamo kuvuga ati nayiririmba live aho kugira ngo mbashe kuyishyira mu byuma yego bakunzi ba Vision TV rero nkuko tujya dukunda kubivuga Vision TV ntabwo ari njye Ismail site uri kuri kamera Vision TV ni umuntu wese uba udukurikiye ureba ibiganiro tugenda dukora turi kumwe rero n'umukozi w'Imana atubwiye ubuhamya bwe mwabwumvise yatubwiye ko anafite n'indirimbo nyinshi zigera muri 200 niba bishoboka wowe uri gukurikirana kino kiganiro nawe uyongere byibura mu bandi bantu bashobora kumutera inkunga agakomeza akazamuka mu buryo bw'umwuka ndetse n'ubw'umubiri Theobald turagushimira niba nta kindi barenzaho nta kindi narenza ariko gusa nkeneye amaboko kene amaboko y'Imana ariko ngakenera n'amaboko y'abantu ari jambo rikomeye bibiri ivuga iravuga ngo kubw'inkota y'Uwiteka na Gideoni tuzatsinda abamidiyani bakozi b'Imana bantu b'Imana bantu Imana yahamagaye mukomere mu muhamagaro ariko dukeneye n'amaboko kugira ngo Imana ibashe kugira ntidushyitsa ariko ikoresheje mwebwe